Bimeze wa mugabo ko muri kwicara bimeze kamwisha nese bimeze Si wowe sa. Nyuma nka data. Ubundi usibye Mumiki. Ntacyo nkuha. Ubu urangana gutyo utarya. Ibyawe. Bwiza ukuri. Njya nakorotse we. Njya narushye. Aba yarushe. Abo se umuntu nk'uyu bundi Nkaho uravuga iki? yabikuye he? Muri nkaho habari, muri nkaho habari. Arirutse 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 cameraman. Umugore arambwira ati rero umugabo umugabo yagiye he? Ati umugabo yagiye kuko nta nubwo ari buze vuba. Uyu mugore amuhereza 2000 turumvikana. Mwakanye 2000. Ni 2000. Twigira mu cyumba kuko nyine dukora ibyo dukora. Aho mwabikoreye se hano haba amarogi mwabikoreye he bimeze? Twabikoreye mu nzu yawe. Mu nzu yanjye. Rega niwe mugabo ari kuvuga ashize amanga nande. Karabaye. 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 Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye. Mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Reka musuzi kandi wifuriza ibihe byiza ukoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV. Umvinduru mwana gura tujya. Wowe wakoze subscribe kuri Manzi barampamagaye rero ntabwo njya mvuga ibintu byinshi. Baricaye. Mwiriwe bimeze bite mwana? Buretse ga. Ninde ndabitabara nyo. Ko muri kwicara bimeze wa mugabo ko muri kwicara bimeze kamwisha. Nese bimeze Si wowe sa. Nyuma nka data. Mbabariye mwaba. Mbabarira bino byose. None se wa mugore aba bagabo bari kwicana mwana wa mugabo bimeze bite mwana? Mbabarira bimeze bite? Bimeze bite? Uyu mugore asanze yashinye. Njye mvuye kwihingira. Rero n'agasukari. None sanze yashinye. Yagize gute? Yashinye. Bimeze bite wa mugabo we ko muri njyewe rero ukuntu bimeze. Uyu mugore yaje arambwira ati umugabo wanje ntagakimpahira. None umugabo wanje yarantaye. Mbabarira nuko ndakwingi. Komera. Arambwira ati umugabo wanje yarananiye aje gukora amafaranga akashira mu ibara akajya kwinywera inzoga. None rero wa mugabo inzara iranyishe. Ndeba ukuntu wanjye aragereza nkareba icyo narya nicyo nshaka. Umugore arambwira ati rero umugabo yagiye he? Ati umugabo yagiye kuko nta nubwo ari buze vuba. Uyu mugore amuhereza 2000 turumvikana. Mwakanye 2000. Ni 2000. Twigira mu cyumba kuko nyine dukora ibyo dukora. Aho mwabikoreye se hano haba amarogi mwabikoreye he bimeze? Twabikoreye mu nzu yawe. Mu nzu yanjye. Rega niwe mugabo ari kuvuga ashize amanga nande. Mu nzu yanjye nyine. Mwabikoreye mu nzu yawe? Mu nzu yanjye. None babarira adakubita umutwe ko ari no Karabaye. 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 Murabura gutabara. Mama igiti nkakubita bano bagabo. Wakuye umuntu. Cameraman. Wakuye umuntu hejuru. Karangiye. Nime wa mugore we. Wambwiye ngo umugabo wawe. Umugabo wawe. Wa mugore we bimeze gute mbabarira? Umva ngiye nkubwire. Uyu mugabo ni uwanjye. Ariko uyu mugabo aragenda agahinga bubyizi. Nta n'igicerama. Aragenda akayanywera akayasha no mu ndaya. Ubwo munanya umugabo wawe. Umugabo wawe muri abangaba nuwuhe? Nuwo nguwo. Nta giceri na kimwe aguha. None se kuki wahisemo wabonye amahitamo? Mubaze ko hari n'igiceri afite. Amahitamo yawe nayo kwinjiza umugabo mu rugo rw'undi mugabo. None se iyo umuntu imbere yamaye icyo guhira abantu. Mbabarira ntimwongere, ndabinginze ntimwongere kurwana. Ubu ndi inshuti nawe. Ntabwo muri inshuti kuko. None ubu se sinamukuramo n'ijisho. Warankoye njyewe. Sinamukuramo n'ijisho ubu ngubu. Warankoye. Wa mugabo we. Wakoze ibiki kwakoze ama? Ntabwo yagukoye? Yankwereye he? Ntabwo wigeze ubona. Udakubita umugore baba ndakwinginze udakubita umugore bakagufunga. Wa mugabo kuki wowe wahisemo kujya gusambana mu rugo rw'abantu? Njyewe impamvu umugore ambwiye ukuntu abayeho numva kubaho ni ugufashanya. Umubiri wanjye warananiye narambwira ati ngwino duhuze ibitekerezo nanjye none ntanamuhahiye. Ubuse ibintu wowe uba wakoze urumva ari byo koko? None se umva buriya njyewe umuntu yanganyiye numva rwose arababaye cyane birenze ukuntu. None se uruhije impuhwe umugabo we bashakanye. Aramubona se ko yambwiye ko atamubona? None se reka uyaje kuntera inkunga noneho mu rugo rwanjye nayigusabye. Inkunga nayisabwe n'umugore wawe rwose. Inzara yaramwishe ubona amafaranga ngo ukigira mu ibara. Ubu ufite ibyo kundusha noneho. Babarira nawe umbwire ko uri kuvuga ushize amanga nta kibazo ufite, umva nta kibazo ufite kandi ubizi neza ko wakoze amakosa. Urabona ibintu wakoze ari byo ko tugiye ku Njyewe ndumva nta kosa nakoze kuko umuntu akuganya ati inzara iranyishe wamufasha. Mu rugo rwanjye. None se umva nkubwire. Mu rugo rwanjye. Umva nyine. Ni ukuvuga ngo njyewe urugo rwawe urumva urugo rwawe ntago namwe nawe kari kumuka kumurwanira nk'uki. Umugabo nugabura. Umugabo nugabura. Murandusha nyine. Mundusha ibiryo. Mwafumiki. Mumiki. Ntacyo nkuha. Uburangana gutyo utarya. N'ibyawe. Ngize ukuri. Njya nakose we. Njya narushye. Aba yarushe. Abo se umuntu nk'ubundi yabikuye. Arirutse. Cameraman. Yirutse. Yacitse garuka yagiye yahunutse. Ye nguri arenga mu bigori. Sha yewe. Uya uta. Mbabarira wa. Niyo kabitera. Chama wa mugore. Ni mu rugo se. Kuki yamuzanye mu rugo? Cyane se tuza hano nyine. Mbabarira ntuze gukubita. Cameraman. Si wowe byose. Mbabarira ntuze gukubita umugore mwana. Ntuze gukubita agapira kanje ariko nta kibazo. Wambabariye tukaganira mwana. Urande. Ubusare nyine ninde ufite icyaha? Ikihe se? Uranje nyuma nta soni ufite. Wese kusamba. Njyewe iyi ntabwo ari ihene. Urasi iki? Iyi ni ihene se. None se njyewe. Wataha wowe nta n'isoni ufite. Nibyo ryo nshaka. Nirase uzicisha inzara. Ibi bintu byatangiye ryari byatangiye gute? Njyewe ubwanjye nari nivire guhinga. Gusa wenda ikibazo afite ni kwa kudashima. Abagore banyurwa sinzi niba ari ubishuko niba ari iki. Reba ubwo akorera 4000 ku munsi ukamuhereza yarangiza ntiyishima akajya reba nk'uriya muntu wari uri winjiye mu nzu birambabaza. Wasanze bimeze bite? Duha ishusho y'uburyo ibintu byatangiye. Nakomanze narinze no gukuraho urugi dore ngo ruri do dore ngo ruri hari neza banze kunyingurira ibikoresho si by'ahantu mbisize bakankubita hasi ibintu bigakomera. Wari wishe umuntu pe. Ntabwo ariko nawe ari wowe wabigenza ute? Urumva nyine hacu wambaye uko byagenda kose. Uko byagenda kose urumva nyine byambabaje. Hanyuma n'ubwa mbere umugore wawe umufatanye kino gihanga? Najyaga mbyumva ariko simbihereza nyine simbiha agaciro. Ariko umunsi birambabaje. Birambabaje byanyabyo. Amahitamo kuki wahisemo gukora biriya? Njyewe impamvu nasambanye uyu mugabo ntago ajya amahira. Ahubwo ndasaba gutandukana nawe. Gusa no gutandukana nawe. Urashaka gutandukana nawe? Ntabwo ndajya kwibanira n'uriyo. Aro. Cameraman ukantabara. Ngwino garuka wa mugabo we. Yewe garuka wa mugabo babarira. Baba data we. None ndabyiyumviye ndanabyiboneye. Mwabana mwe mwaretse kuza mu makamera kuko ibyahano nabyo ni hatari. Hanyuma mbabarira umpe ishusho y'uburyo wowe ukimara kubona biriya bintu uko byagenze, uburyo wowe wabyakiriye. Nyine ni bya bindi by'abagabo, kuko urumva nawe ubwe urumva nta urebye ni munyakazi yaramenyereye, nta kundi wabigenza. Rero njyewe ukuntu mbyumva, nagira inama rwose abantu bashaka abagore nk'abariya, ntabwo aba ari byiza. Ese umugore buriya abyibushye kuriya atarya, atarisererezanya, navuye no kuyacira ishobora kugira ngo byemerwe. Mujya mufatanya mu mirimo rusange yo mu rugo, wenda y'iterambere ry'urugo cyane rwose. Wenda nk'iyo tuvuye nko gukora nka gutyo, ndajya mbona ari umuntu mwiza, anyereka ishusho y'umuntu mwiza. Ariko biriya bintu birantunguye, ariko najyaga mbyumva, nta nubwo bitunguranye cyane, najyaga mbyumva ko ibyo bintu abikora. Gusa nyine natanga nkabona aranyereka umutima mwiza, nyine numva ko nta n'ibirenze, numvaga nyine wenda bamubeshyera. Ibi bintu wenda mwizi karitsiye z'iwanyu ni ibintu bizwi byeze bisanzwe bibaho, cyangwa karitsiye nyine urumva ahantu hari abantu hanukurunuru uko byagenda kose. Rero ntago mukobwa umwe agatukisha bose, ntago ariko basanzwe, ntago ariko bose bameze. Ariko birambabaje mu buzima busanzwe. Wenda wowe uretse guhinga n'utwo tuzi tw'uburaka, nta yindi mirimo y'amaboko ukora wenda yinjiriza urugo? Nyine akazi karabuze muri iyi minsi, wenda ashobora nko kugenda nta n'ibirenze, kuko nta mirimo iriho. Imirimo iriho ni uguhinga. None ko umugore umwirukanye biraza kugenda bite? Ari wowe wagira umujinya, uko byagenda kose igihe nikigera nzajya iwabo nsaba imbabazi cyangwa wafashitanye umuntu ijyanga. No muri biriya biranditse ngo nufata umugore waguca inyuma umusende n'imiryango yawe yibagirwe. Oya, bitewe n'ukuntu mukunda, biriya ni ibintu biba byabayeho, genda mwikundira nuko bimeze. Mukagira Imana mwe. Nanjye ubwo uko bigenze nari mpasize agatwe, ariko nyine nta kundi byagenda, ukomeze kwihangana. Ubundi abanyamakuru muravunika, ariko mwihangane. Nawe ukomeze kwihangana, ni wowe undenzeho. Nta kundi ntabyakiriye. Reka mbashimire namwe uko bigenze kose, murabyiboneye, ibintu byose murabyiboneye, bibereye muri uru rugo murabyiboneye. Abaturage baba bahuruye nyine, nta kundi byagenda, kuko abaturage nabo baba bashaka aho babaze, kuko ngo inka yapfuye ntawe utayiryaho. Hanyuma rero niko bigenze, ibyo mwiboneye nanjye niko mbibonesheje n'amaso yanjye. Reka mushimire cyane, ni Manzi Imana, Manzi ya mwiza, Manzi Sadunda.